Bivuze ngo iyo wizeye ijambo ry'Imana hari icyo rikora mu buzima bwawe, hari icyo rihindura mu buzima bwawe, hari ibitangaza bikoreka mu buzima bwawe utari witeze ko byaba. Wowe udukurikiye ni wizeye ijambo ry'Imana urabona ibitangaza by'Imana. Hari ibitangaza by'Imana Imana iri bukore mu buzima bwawe. Hari ibitangaza by'Imana Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Wowe ijambo ry'Imana rigiye gukora mu buzima bwawe, kuko ijambo ry'Imana ni umukozi. Aho nibakora byose ibyo ugambirira byose nta hantu bihuriye n'inzira z'Imana kuri wowe. Uragambirira nkawe ariko nta hantu bihuriye. Umenya ko nta hantu umenye ngo inzira noneho n'inzira z'abantu bafite kuri wowe ibyo bakugambiriraho ujye uhita wibwira yuko ibyo barimo kukugambiriraho nta hantu bihuriye n'inzira z'Imana kuri wowe. Inzira z'Imana kuri wowe, umugambi w'Imana kuri wowe urakomeye cyane kuruta umugambi w'abana b'abantu. Umugambi w'Imana kuri wowe urakomeye kuruta umugambi w'ababyeyi bakubyaye. Umugambi w'Imana urakomeye cyane. Inzira z'Imana zirakomeye cyane kuruta inzira z'abana b'abantu. Ibyo bagambirira byose, ibyo bakora byose, ibyo bageraho byose. Imana ibahe umugisha aho muri hose. Turabashuje mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu bihugu by'abaturanyi hanze y'u Rwanda, muri Afurika. Mwese turabashuje mu izina rya Yesu aho muri mugubwe neza. Rero ntabwo ndi jyenyine, ndi kumwe na bene data batangira babibwira. Imana ibahe Frida, Imana ibahereze umugisha. Amen. Mutoni Jovia, Imana ibahereze umugisha. Amen. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Rero dufite ubuhamya hano, hari ubuhamya twazanye kuri Rwatare Show bw'umuntu witwa Kamikazi Jessica, ari California muri Amerika. Aratangira avuga ngo namenye icano kubera Tugume Brian kuko twigana. Najyaga niheba nkumva ndiyanze hafi yo kwiyahura. Ibyo byabayeho kenshi cyane, ariko natabawe n'ijambo numvisha hano rivuga ku mugambi w'Imana. Uyu ni Kamikazi Jessica, ari California muri Amerika. Aratanga ubuhamya avuga ngo yatabawe n'ijambo ry'Imana rivuga ku mugambi w'Imana ko yaragiye kwiyahura. Ni video yaciye hano ivuga ku mugambi w'Imana, ku mugambi w'Imana ari ndakumirwa ku buzima bw'umuntu. Haleluya. Rero Kamikazi Jessica, Imana ishimwe ko ijambo ry'Imana ryamutabaye. Ijambo ry'Imana rijya ritabara Mutamba na Mutoni. Ijambo ry'Imana riratabara. Amen. Riratabara bikomeye. Amen. Haleluya. Amina. Ryatabaye Kamikazi Jessica. Amen. Bituma atiyahura. Amen. Ngo kenshi yashakaga kwiyahura. kwiyahura. Ntabwo ari rimwe sina kabiri. Ubuhamya bwe buravuga ngo hafi kenshi yashaka kwiyahura. Ariko umugambi w'Imana, kubera umugambi w'Imana ari nakumira ku muntu. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ku mugambi wayo rituma kubera ko Imana ari mufiteho umugambi. Umugambi w'Imana watumye atiyahura. Umuntu uriho umugambi w'Imana ntabwo yiyahura. Uyu muntu uri umugambi w'Imana uko byamera ariko kose ibyahaguruka bitahaguruka uko byagenda ariko kose kabone nubwo waba ubifitemo uruhare wowe ubwawe, ariko kubw'umugambi w'Imana nta kintu na kimwe cyarogoye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nawe udukurikiye nta kintu na kimwe icyo ari cyo cyose kizigera kirogoye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Kabone nubwo bahaguruka, kabone nubwo babireka, ariko kubw'umugambi w'Imana ukuriwe nta kintu na kimwe, nta mugambi wa Satani uzigera usohora ku buzima bwawe, kubera yuko umugambi w'Imana ari nakumirwa ku buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Umugambi w'Imana ni ubuzima bwacu bwawe. Ijambo ry'Imana iyo ryadushyitseho rizana ubuzima butari bubi. Niyo mpamvu ryahagaritse Kamikazi kuba yakiyahura, kubera yuko ijambo ry'Imana ryari ryamugezeho risohoza nyine wa mugambi w'Imana, rituma nyine atiyahura, rihagarika kwiyahura. Nawe rero udukurikiye birashoboka ko nawe ufite ibindi bikugarije bishobora gukora ibintu bidakwiriye, ariko icyo turakubwira ko nk'uko ijambo ry'Imana ryatabaye Kamikazi, nawe gutabara muzima. Umenye ko ufite umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana igufitiye umugambi mwiza, nta kizakubaho Imana itabyemeye. Nta kintu na kimwe kizigera kidusohoraho Imana itabyemeye. Uwo ari we wese udukurikiye ahagarara ashikama, amenye ko umugambi w'Imana ari ukomeye ku buzima bwe. Nta kibasha kuronka umugambi w'Imana, nta kintu na kimwe uko cyaba gisa kose, nta kintu na kimwe cyarogoye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ibigukanga, ibiguteye ubwoba, wibuke yuko umugambi w'Imana ari ukomeye kuruta ibyo byose. Imana ibahereze umugisha. Wowe ukurikira ino cyane
komeza uhumve ubuno buhamya nabo gukumbuje komeza. Amen. Ngo ijambo ry'Imana ryaramutabaye. Nawe udukurikije ijambo ry'Imana rigutabaye. Ikibazo ufite cyose ijambo ry'Imana rigutabaye. Indwara urwaye ijambo ry'Imana rigutabaye. Ahantu uri hagoye ijambo ry'Imana rigusange rigutabaye. Ryatumye Kamikazi Jessica atiyahura. Ryatumye atiyahura ngo yabigerageje kenshi inshuro nyinshi kubera umugambi w'Imana bituma atiyahura. Hari abadukurikiye nabo hari ibyo bagerageje kenshi n'ubu wasanga ari byo barimo kugerageza, wasanga ari ufite umugambi wari urimo, ariko kubwo Imana yatabaye Kamikazi Jessica nawe igutabare kubw'ijambo ry'Imana igutabare kubuze kwinjira muri rwago. Amina. Ngiye kana gakunze ngo ijambo ry'Imana ryaramutabaye. Reka turi abantu badukurikiye nta kindi cyagutabara usibye ijambo ry'Imana. Ushobora kugira amafaranga ntagutabare, ushobora kuvuka mu muryango ukomeye ntugutabare, ushobora kwiga amashuri menshi ntagutabare, ushobora kuba umuntu ukomeye ntibigutabare, ariko ufite n'akazi keza ariko ijambo twahura n'ijambo ry'Imana rikagutabara. Haleluya. Ijambo ry'Imana. Amina. niryo rituzanira ibyiringiro. Kamuzeho cyane kuko Kamikazi yaburaga ibyiringiro. Ijambo ry'Imana ryamugezeho rimuzanira ibyiringiro, rimuzanira kwihangana, rimuzanira kunesha, kwiheba. Amina. Mana abantu badukurikiye turabasabiye ngo ijambo ry'Imana ribatabare inzira, ariko ntabwo ryagutabara utarikunda. Banze ukunde, banze uryemere, banze ugize unarikurikiye kuyumva. Rero ntabwo watabarwa n'ikintu udakunda, utanazi. Banze urikunde mbere ya byose, banze uryemere mbere ya byose, ubanze uryize nawe ijambo ry'Imana rizagutabara mu izina umenye n'icyo rivuga, kuko ni watabarwa n'ikintu utazi. Rero akomeza avuga ngo nafashijwe cyane n'aya magambo akurikira. Aya niyo nanjye nshaka kumva agufashe nawe udukurikiye agufashe. Ijambo rivuga ngo nta kizarogoya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nawe udukurikiye nta kizarogoya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Wowe ukurikiye Rwahitare Show cyangwa uyikurikira cyangwa uzayikurikira, nta kintu kizarogoya umugambi w'Imana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Arakomeza avuga ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni ntavogerwa, ni ntavuguruzwa. Umugambi w'Imana ku buzima bwacu ni ntavogerwa, nta gishobora kuwuvogera, nta gishobora kuwuhagarika, nta gishobora kubitanga. Imana ivuze ko Imana irinda ijambo ryayo kugeza risohoye, niyo mpamvu rihagarara. Rero umugambi wawe ugomba kugusohora, kuko ibyo uhura nabyo ntacyo bizagutwara. Imana hari icyo yakugambiriye. umugambi w'Imana ugomba ubuzima bwawe. Umugambi w'Imana ni ntavogerwa kuri Rwahitare Show, ntavuguruzwa. Haleluya. Mutamba na Mutoni, umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntavogerwa, ni ntavuguruzwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Arakomeza avuga ngo umugambi w'Imana kuri wowe ubu uratangiye. Haleluya. Yanjye badukurikiye yamuzeho cyane. Umugambi w'Imana kuri wowe ubu uratangiye. Ubu turimo kubivuga uyu munsi, ubu turimo kubivuga. Umugambi w'Imana uratangiye. Ijambo ry'Imana iyo rigushitseho ako kanya Imana ikirihumeka riba ryatangiye gukora. Niyo mpamvu iyo ryizeye ukaryakira, iyo Imana yakugambiye ubura watangiye cyagiye. Niyo mpamvu rero ugomba gutangira mu izina ryawe, ugatangira mu buzima bwawe. Kandi reka mbabwire hari igihe ubu nimo nakora ahubwo ntitubimenye bitewe n'ibyo duhura nabyo, ariko buri umugambi w'Imana nta kijya kiwuhagarika. Imana y'ibirimo gukora. Amen. Uratangiye. Amen. Umugambi w'Imana ubu ngubu ntabwo ejo hazatangira ibindi. Ubu ngubu umugambi w'Imana utangira unakomeza ku buzima bwawe wowe udukurikiye, utangira ukomeza aho uri hose. Umugambi w'Imana ubu uratangiye, ntabwo uzatangira ejo. Nawe uratangire kuri Kamikazi Jessica. Nawe rero utangire. Haleluya. Akomeza avuga ngo nta kizahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Amina. Nawe udukurikiye nta kizahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe, nta kishobora. Bivuze ngo ikintu Imana igambiriye ku buzima bwawe nta cyagihindura. Abe shitani, abadayimoni, abibiteye ubwoba bimeze gute. Bivuze ngo umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu nta kibasha kuwuhindura, nta kibasha kuwukuraho, kuko haleluya Imana iri hejuru y'ibintu byose, iri hejuru y'imbaraga zose, iri hejuru y'ubutware bwose. Bivuze ngo icyo yagambiriye
ntawakivuguruza ntawagikuraho ntawakuraho itegeko ry'Imana. haleluya yaravuze ngo nzi yuko ushobora byose kandi ntakibasha. haleluya amen. rero Yesu ashobora byose, Imana ishobora byose. iyo yaguhaye umugambi cyangwa yaguhaye yamanuye iryo jambo ishobora byose, iri hejuru ya bya biri byose bikugoye, iri hejuru y'ibyo byatumye Kamikazi bene kumwiyahuza, iri hejuru y'ibituma nawe ukubitika ibyo uramuzi. Imana iri hejuru ya byose. niyo mpamvu umugambi w'Imana ntavogerwa ku buzima. icyambere twebwe dusabwa no kubanza kwakira ijambo ry'Imana muri wowe, uko wamaze kuryizera wizera n'ibiza biri inyuma yawe, ibiri inyuma y'ijambo byose. iyo wizeye ijambo wizera ko ibiri inyuma yaryo ni byiza gusa. rero numva ko ari ntavogerwa ku buzima bwawe, nta kintu na kimwe cyakigera kivogera umugambi w'Imana icyo ari cyo cyose, usibye ubutsinzi bw'Imana muri wowe ugahagarara ugashikama ubundi kwizera ijambo ry'Imana ugatsinda. kuko na Kamikazi yatsinze kwiyahura, nawe ugomba gutsinda byanze bikunze, bikubwira ko bihari, bikubwira ko bimeze bite, ugomba kubitsinda. niwizera ijambo ry'Imana byose uzabitsinda mu izina rya Yesu. iyo wizeye ijambo ry'Imana rikora ibitangaza mu buzima bwawe. niyo mpamvu turimo kumva ubuhamya bwa Kamikazi Jessica, nuko hari ijambo yumvishe rihindura umutima we n'ibitekerezo bye, rikora ibitangaza mu buzima bwe, rizana impinduka. bivuze ngo iyo wizeye ijambo ry'Imana hari icyo rikora mu buzima bwawe, hari icyo rihindura mu buzima bwawe, hari ibitangaza bikoreka mu buzima bwawe utari witeze ko byaba. wowe udukurikiye niwizera ijambo ry'Imana urabona ibitangaza by'Imana. hari ibitangaza by'Imana Imana iri bukore mu buzima bwawe, hari ibitangaza by'Imana Imana igiye gukora mu buzima bwawe. wowe ijambo ry'Imana rigiye gukora mu buzima bwawe, kuko ijambo ry'Imana ni umukozi. Haleluya. Haleluya. ijambo ry'Imana ni umukozi kandi utandukanye n'abandi. bivuze ngo iyo yaje akora ibirenze iby'ubwenge bw'abantu. haleluya. ijambo ry'Imana ni umukozi w'Imana. ni haleluya. iyo yohereza ijambo ryayo. haleluya. haleluya. iyo yohereje ijambo ryayo riba rije ngo rikora icyo yaritumye. risobanura ibyari bisobanye, ritunganya ibitari bitunganye, rikuraho za nzitizi zose, rikuraho bya bindi wumvaga ko bitashoboka. ijambo ry'Imana rihindura ibyananiye. ijambo ry'Imana rishobora ni umukozi w'umuhanga, umukozi ukomeye. nibwo buzima bw'Imana, nibwo buzima bw'abizera Imana. ijambo ry'Imana nibwo buzima bw'abizera Imana, aho rigeze ritambuza. amina. Yesaya yaravuze ngo nk'uko imvura na shelegi imanuka bivuye ngo bigatose ubutaka, ngo niko ijambo ry'Imana iyo rimanutse ritajya risubirayo ngo ntirigenda ridakoze icyo yaritumye. bivuze ngo ijambo ry'Imana igihe cyose rimanuka rije mu kazi. ntabwo Imana igire kuri ijambo ryayo gusa, rimanuka rije mu kazi, riba rije kuri misiyo. bivuze ngo rero haleluya, ijambo ry'Imana pastor niza hano kuri Rwanda Show riba rije kuri mission. haleluya. ntabwo Imana igikora ikosa ryo kohereza ijambo ryayo ku busa. bivuze ngo ibihamya bivuze ngo hari ahantu ibiryohereje, n'ibiryohereje kuri Mutamba rije mu kazi, n'ibiryohereje kuri Mutoni rije mu kazi, n'ibiryohereje kuri Jessica rije mu kazi. haleluya. nawe udukurikiye ijambo ry'Imana niryohereza kuri wowe rirakora. ijambo ry'Imana ni umukozi w'Imana ukomeye, ni umukozi w'Imana uruta abandi bakozi b'Imana. haleluya. ni umukozi w'Imana. haleluya. nk'uko imvura na shelegi imanuka bigatosa ubutaka bukanywa bugashira inyota, niko n'ijambo ry'Imana niryohereje riza rikamumara inyota kandi bigatanga umusaruro cyane. niba umusaruro wabyo ni ubuhamya twose, kuko bufasha benshi bitandukanye buri muntu mu rwego rwe. amen. Mana yanjye Kamikazi Imana imumuca akomeza avuga ngo ayo magambo yakoze ku buzima bwanjye cyane, numva ndahembutse, ndakira, ndakomera. ijambo ry'Imana rirakiza, rirakomeza. haleluya. ryamuhaye guhembuka, rituma akomera. ijambo ry'Imana riraryaje ubutaka bwumye. ariko iponti mwayumvishe ayo magambo yakoze ku buzima bwanjye. amen. ku buzima bw'umuntu wari Kamikazi washaka kwiyahura. noneho icyakurikiyeho ni iki? numva ndahembutse. haleluya.
ndakira ndakomera. nawe ijambo ry'Imana riguhembure mu izina rya Yesu. Haleluya. Nyuma yo guhembuka yarakize yarakomera. Ijambo ry'Imana rirahembura rigakiza rigakomeza. ntabwo rigasiga ko warukurikiye rero muri aka kanya ijambo ry'Imana namwe ribahembura ribazure kuko ijambo ry'Imana rirazura ijambo ry'Imana rirahembura nawe riguhembure hahandi nyine wumvaga utahembukira Imana ijambo ry'Imana riguhembure rikuzure izuri byawe izure amasezerano yawe izure ubutsinzi bwawe rizure ibyawe byose mu izina rya Yesu ukire ukomere mu izina rya Yesu kuko n'iki jambo ryagutumweho mu izina rya Yesu. Yarakize arakomera yakize kwiyanga yakize kwiheba yakize gushaka kwiyahura. Wumve nawe kwiyanga kwiheba gushaka kwiyahura byagiye ubwo urumva ubu meze neza ndakomeye cyane. Noneho ibi byanditswe mwasomye mbisoma kenshi gashoboka. Yeremiya 29:11. Amen. Kadusome mu izina rya Yesu. Yega nzi ibyo nibwira nzabagira ni amahoro si ibibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga. Amen. Wowe udukurikiye Imana izi ibyo yibwira izakugira. Ni byiza si ibibi ni amahoro. Ibyo Imana ikugambiriraho ni byiza ntabwo ari bibi. Niba nawe bari bariyanze ntabwo Imana igigambirira ikibi ku muntu. Yego. Kereka Satani niwe ugambirira ku muntu. Ntabwo Imana igikora ikosa ryo kugambirira ikibi ku muntu. Ahubwo Imana ni iy'ineza ni iy'amahoro. Haleluya. Ngo nzibyo nibwira Imana irabizi zibyo yibwira izakugirira ntabwo ari ibibi ni amahoro. Ibi rero ibi byanditswe biramufasha. Imana yo izi ibyo yibwira ntabwo izi ibyo wowe uvuga ngo ukora ibyo wowe wibwira ibyo ushaka yo izi ibyo yibwira izakugirira si bibi ariko uva si bibi ariko umuntu we yikwibwiraho ibibi ibyo ari byose baba bakwibwiraho ibyo byose umuntu yaba gutekerezaho wibuke yuko Imana izi ibyo yibwira kukugirira kuko si bibi ahubwo ni byiza. Dushingiye no ku buhamya bwa Jessica we yari yibwiye ibibi ariko Imana yari yaramwibwiyeho ibyiza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryasohoje umugambi w'Imana ku buzima bwe. We yibwiraga ibibi ariko Imana yamusohoje byamwiza. Nawe rero udukurikiye ushobora kuba ufite ibyo wibwira bitari byiza ariko tukuzana ijambo rivuga ngo Imana ibyo kwibwiraho ni byiza si ibibi. Ibyo ni byo ugomba gusohoza ntabwo izasohoza ibibi byawe izasohoza ibyiza. Ibyo rero ngo ibikora igambiriye iki kugira ngo ikureme mu mutima uzabona hanyuma hari ibyiza. Haleluya. Hanyuma yakamikaze kumva ko yaragiye kwiyahura nyuma yaje kwakira ubuzima yamuremye mu mutima yakira ubuzima kiragukira. Yarigindi cyose ngo yasomye kiri muri Yesaya 55 umurongo wa 8 n'uwa 9. Yesaya 55 8:9. Erega ibyo nibwira si byo mwibwira kandi inzira zanjye haleluya inzira zanjye si zimwe n'izanjye ariko ibaze ngo kandi inzira zanjye si zimwe n'izanjye zimwe n'iz'Imana ziratandukanye. inzira zawe mubwira wowe udukurikiye si zimwe n'iz'Imana biratandukanye kure. Haleluya. Ariko Imana iratangaje. Umurongo wa 9 nako ngo niko Uwiteka avuga ntabwo ariko Mutamba avuga ntabwo ariko Mutona avuga oya niko Uwiteka avuga niwe ubivuga. Nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira zisumba ibyo mwibwira. Ariko mubaze mwumva uno murongo wa 9 nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu. Inzira z'Imana zisumba izawe udukurikiye. Ariko ibaze ikintu kugira ngo wumve ko kubigereranya ijuru n'isi nk'uko ijuru risumba isi hari wowe niko inzira z'Imana zisumba izaca abantu. Nta hantu bihuriye bantu usobanukirwa icyo ngicyo wumve ko inzira ibyo urimo byose aho ukora byose ibyo ugambirira byose nta hantu bihuriye n'inzira z'Imana kuri wowe. Uragambirira nkawe ariko nta hantu bihuriye umenya ko nta hantu umenye ngo inzira noneho n'inzira z'abantu bafite kuri wowe ibyo bakugambiriraho ujye uhita wibwira yuko ibyo barimo kukugambiriraho nta hantu bihuriye n'inzira z'Imana kuri wowe. Inzira z'Imana kuri wowe umugambi w'Imana kuri wowe urakomeye cyane kuruta umugambi w'abana b'abantu. Umugambi w'Imana kuri wowe urakomeye
umugambi w'ababyeyi bakubyaye. Umugambi w'Imana urakomeye cyane, inzira z'Imana zirakomeye cyane kuruta inzira z'abana b'abantu. Ibyo bagambirira byose, ibyo bakora byose, ibyo bageraho byose, nta kintu na kimwe kizigira kirogora umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Wowe udukurikiye utega amatwi wumve yuko inzira z'Imana zisumba kure iz'abana b'abantu, iz'ibyo bakugambiraho igihe cy'icyo cyose. Iri jambo n'uryize rirakuremera ibitangaza, rirakuremera izindi nzira, rirakuremera ibidasanzwe, kubera yuko amaze gusobanukirwa yuko inzira z'Imana zisumba iz'abantu, zisumba izawe, zisumba iz'ababyeyi bakubyaye. Amen. Rino jambo rirashimishije, ariko nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanjye, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Ariko ibaze ibintu twibwira twebwe hano, ibyo twe urimo tugambirira, turimo twibwira ibiki, nta hantu bihuriye n'iby'Imana twibwiraho twebwe ubwacu. Haleluya, shima Imana yuko iby'Imana inyibwiraho ngewe bihabanye n'ibyo nibwira, bihabanye n'ibyo abandi bantu banyibwiraho. Iby'Imana inyibwiraho ni byiza, nta hantu bihuriye. Haleluya, iby'Imana inyibwiraho bihabanye n'ibyo abandi bantu banyibwira, iby'Imana ikwibwiraho bihabanye n'ibyo wowe wibwira. Amen. N'uwizere ntushaka ukumva ko imbaraga iby'Imana ikwibwiraho bitandukanye n'ibyo abantu bakwibwiraho. Urongera ukomeye, urasubizwamo imbaraga, urasubizwamo integesha, kubera yuko Imana yonyine izi ibyo yibwira ko tugirira. Haleluya, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Hari ikindi cyane twavuga kiri muri Yobu 42 akaba havuga ngo 42:2 ngo nzi yuko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Wowe udukurikiye, Imana ishobora byose, nta kintu na kimwe. Nzi yuko Imana ishobora byose, nzi yuko Imana ishobora byose. Nawe udukurikiye, wowe yuko Imana ishobora byose, nta kibasha, nta muntu, nta mbaraga, nta bwenge, nta buhanga bishobora kurogoya umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Haleluya, nta kintu gishobora kurogoya umugambi w'Imana. Imana ibahereza umugisha. Hari ahantu ngo aho bavuga ngo uvuze uzi yuko ishobora byose, noneho mwumva ikindi kintu, ishoboye byose ntabwo ishoboye kimwe. Wowe ufite utuntu turi aho ngaho ukavuga ngo iragarukira aho, yawe ntukagihereza umupaka, yireka ikore kuko ishoboye byose. Uravuga ngo rero ngo reka urayorohereza kubera iki? Kandi ishoboye byose. Ishoboye byose ntabwo ishoboye kimwe, ntabwo ishoboye 10, ntabwo ishoboye bingahe. Rero wowe warajya gubarira Imana ngo Imana ibi n'ibi, wowe wibarira kuko ishoboye byose ku buzima bwawe. Imana ibahereza umugisha. Mwizere Imana ishobora byose, niyo kwizera Imana ishobora bitatu, ahubwo mwizere Imana ishobora byose. Amen. Imana ibahe umugisha. Arasoza avuga ngo pastor narazutse, Imana iguhe umugisha. Amen. Uzuke mu izina rya Yesu. Uzuke n'ijambo ry'Imana. Mwese abari badukurikiye, Imana ibahe umugisha. Amen. Haleluya, Imana ibahereza umugisha. Amen.